Ariko ifate neza. Kikirimarimara. Urwo rutsatsi ndarupfura. Ni impamo y'Imana. Ibintu nzabimaze. Komeza wifate nkabaje. Wazanye nkagufasha iki? Ndikubwanguza hano. Ndarushye. Subira hariya hepfo. Ndi kukubwira nti reka kugenda urikoronzora nk'igikeri. Itware mu tubu. Papa dore ikintu cyavuyemo. Kiri kuvamo. Hanyuma. Ikigori ngufashe. Papa kuki wari unkoresheje? Ngo mufashe. Papa uranyanga wari unkoresheje. Ago maboko. Gashyira mu kirere. Komeza. Nacyo rero. Papa ubundi wagikuye. Noneho ngagenda. Uko kuboko ntako nshaka hasi. Kikirimarimara. Papa ibintu wari unkoresha uranyanga ngiye ntabwo. Kandi mwaba namwe ndi kubigisha ibintu n'impamo y'Imana mukansuzugura. Ese kugenda. Kandi ejo muzabona akamaro kabyo. Kugenda nk'imbata se bimaze iki? Mwiyumva. Umva. Nese turakora tutari. Wese jahara haraguru reka kadutyaze. Ibintu byo kugenda nk'imbata bimaze. Kadutubaye umunyereke. Ze nkwereke sha. Kanura ibyo byisho urebe wige kandi uhuguke. Ikintu kibyibushye se kuriya nk'akaguru. Hagarara. Nawe urongera kwitwara nk'igihe uri kuvuga ngo urongera kwitwara nk'igihunyira ndaguha nyoko. Ntabwo nabikora. Twagiye manuka hasi. Wicaye hasi neza. Nicaye na akaboko kariyo. Twagiye rero zamuka. Kuri gushinga gomabi. Iterurire hamwe wa uhita uzamuka. Ikintu gikunda abakobwa ko yasubira. Gira. Umva noneho we inkoni zirakwica. Ako noneho. Reka mbabwire rero. Mumanze munsobanukiwe. Ntimwanane ngo ntimushaka kuja mu gisirikare. Ariko nshaka ngo nubwo mwanze pe. Nsubuko kubu muzamarira iki? Nshaka ngo ntaco mubeho muzi ico bise ubusugire bw'igihugu gutabara igihugu igihe runaka ngo ni gute. Sibyo? Niyo mpamvu mugomba kwicara mufite iki umwitozo mu mubiri wanyu. Si ngombwa umwambaro cyangwa intwaro. Nta kandi gahari byasize. Nta kandi nahetse mu nkonora mwatetsemo byinshi. Ni ukuvuga ngo weho nshaka ngo muba mubigira mu rurimi rw'amahanga kuba umuntu uri ushabutse papa. Mu kinyine nshaka mu Cyongereza uba bete uri shabuke. Mushaka ngo mube shabuke shabuke. Uri shapu. Babyita ngo uri shapu ushabutse. Utyaye. Sharapu. Shapu. Mube cyare. Shapu. Mwitegure isaha ku isaha. Ko namwe mwagira ute mwarwanirira igihugu. Sibyo? Nta rugamba ruhari ruri hafa ariko mube ready isaha ku isaha. Bana banje ndi gusaza ngiye kwigwengerera mu minsi iri imbere. Ariko mwe tujye tubikora buri munsi. Tujye dukora imyitozo. Mugomba no kubitoza nyoko akaza araza hano nawe akibunduguza. Amushaje kuri birasi ni ibiki? Aha gucya byanze si manuka. Ye manuka karindagira. Aha ngaho tugendane gera hangeze. Byanze rwose kusubukoko mbese ngaho tangira. Aha gake zamuka. Ntabyo nashobora. Nyiragite bahana zamuka. Genda. Toka. Tangiye kwipfukamishwa. Vayo hano. Aha. Kandi nanjye nkwere. Papa nkora iki? Buretse kamanze pfundike iri bombe. Aha. Weho rero. Ukuntu bigiye kugenda. Weho ugiye gukora ikinyuma. Hagarara aha. Fashe iyo mvirope. Ukuntu bigiye kugenda. Ngiye kuba uhagaze uko. Ngaho uri hejuru uri ku mpunga. Mwese papa ndabigenzane. Ryama hasi. Nkwereke. Ndyame hasi. Ryama karindagira. Ubama. Uku. Kandi bararuguru pa. Ngaho. Garama. Koza nk'umuntu. Papa nawe uri kunyica. Ugabanye ibintu by'iminyigiro. Nshaka ngo imijyaba ngo n'imigereko byose bigira bibavemo. Tuvemo. Mubeho nk'abana mufite siko umusirikare. Nese papa kari we musirikare. Ese papa ko nta n'imbunda turabona ufite imbunda. Nababwiye ngo u Rwanda ntabwo ari intwaro. Yego naho bibaga ngombwa. Ariko umenye ko hari aho akenshi aduyana kwakaga intwaro yawe ugakoresha iki iyi tekinike ndi kubigisha hano ukaba umugarura gutya. Ukamufata mu ngoro. Ukamufata gutya. Nk'uko nguko. Niyo mpamvu umenya ngo mbatoze mutere gutya. Rambura ngoma ruguru. Hari igihe runaka. Ayiwe papa uri kunyicaye. Gabanya imijebeko. Papa uri kunyica ariko. Hari igihe aduye. Nese uri haduye. Habaga igihe aduye. Ufashe nk'intwaro y'undi muntu. Wenda urugero nk'igifaru. Bikaba ngombwa kugifata kandi utazi gutwara. Ukagitwara, ukagitwara. Papa uri kunyica. Suko ubu byarangiye. Ton. Haguruka uzamuke urugukuruza inda. Nturiya mwana. Teguka indagira. Gendesha inda. Papa nawe uri kutwica. Gira. Gira. Genda buyoka. Buyoka. Kamberekere. Mwese musubire hariya. Papa nawe uri kutwica. Uri kuja he? Subira. Muhaguruke. Umwe agiye gushyira undi ku rutugu, undi ashyira undi ku rutugu. Mukorera hejuru. Nyiragite wabikorera. Ukanyereka ko ushoboye sha. Ntabwo nabashobora. Mwagabanye imikino mwabana. Nese urabona ngiye ibihungu bingana gutya ngiye nabyikorera. Umva, oya, kana nkayo. Kana. Mugiye kuza gutya. Mugira gutya buri wese akoze amaboko hasi. Ariko ntaryame. Nka gutya. Ukamanuka ukageruka. Nibyo nshaka. Gutya. Oke, gisureba sha. Gutya. Nzamwica aduye. Haguruka n'undi akora ibye. Vayo hano wewe. Yego pa, ndabarushije. Anda ku mutsima. Akoze. Nyebi nebwe biriya kwanza. Kandi nyiragite ni mpamvu y'Imana ndakurindagiza. Ihine ugarame wigorore. Oya. Nyuza gutya amaboko gace hano. Umva sha mungirire mugonde. Umumanure gake gake. Aha. Hasi hasi. Nga murekuze. Murekuze. Do. Subiramo. Ntabwo nshaka ngugwe. Subiramo. Buriya rero niyo mpamvu mba ngira ngo mukerebuke. Tuba abantu b'abagabo. Musobanutse kujya mwarwanirira igihugu. Papa noneho ndabyumva ibyo batubwiraga. Kandi wakirwanira nawe ubwawe utazi kwirwanirira. Yego aho. Papa ndi gupfa. Ngaho kirekuza uribashuka ko ndakwica. Papa ndi gupfa. Buretse amasaha abiri gashire. Ubundi nyine haduye azaba ashaka kukwica. Nga rwegure. Papa we kaduke. Ngava Yohana. Ibyo mwishizamo na nyoko ndamugorora. Papa wanyango nawe hari ikibazo. Anda ku mutsima. Biriya ntacyo yashobora. Biriya byaramunaniye. Kaduke. Oya ntabwo atubyaye. Wowe ugiye kubikora uhagaze aho ucuramira iyo hepfo. Ibi nabivuze nibyo. Niyo nta nubwo njya kureba papa niba nibyo nkunda. Uriya umwanzi ashobora kukugagarika akakujya hejuru waba utabuze kwirwanaho. Mba rero habaga igihe umuntu ahawe ipeti k'urugamba agatoza bagenzi be, genda nawe ugikorogoshore hariya. Umvuniye ku mugati. Ntabwo ari njye. Mukoresha ikosi ntabwo ari ngombwa ngo umumanure. Oya mukoresha ibyo nari ndi gukora byose. Amanza nsobesha buramugira. Mubwire muhine utasa. Papa bidoye biri kugwa nk'imitumba. Yagaranye. Nakubwira ngo mugarike. Biri kugwa. Haguruka waruduke. Kanze mbereke noneho. Badore wari wasize imbunda yawe. Haguruka. Muze hano mbabwire rero. Muze hano. Ndababwira muze hano mbabwire. Ase mwakwitabye papa mwabigoryi. N'ibyo bintu byose baga barisekeyemo. Kiriya gifite ibyanwa ariko kiba giseka wagira ngo ni imikino. Rero bose ibintu ntabwo nabivamo. Bari hano. Nge nzanava muri uru rugo njye gushaka ahandi gusa ibi ni ibiki. Ngenda baranorotse. Wahambaye. Kubana n'umusirikare. Ako. Bo. Nyiragite. Genda uzane nyoko hano. Mama. Se papa nawe. Ihute. Se papa nawe ugiye kumugana. Nta muntu nshaka ngo ajebeke hano. Se mama arabona arabishobora ubundi wowe. Uranditse tukazajya ariko. Undebe n'ikijumba mu nkono nzanire. Se na mama koko tugiye kujyana ku rugamba. Inde. Ahubwo sintahereye kuri nyoko natozana. None se ni ntuzajya udutekera koko. Icyo kiri Mariya. Ubu wowe unaniwe kwitekera. Ntabyo nashobora. Murete. Wowe tuzajyana ku rugamba. Vayo hano. Se papa ubundi ngira ngo na Ase na mama koko. Ibintu byadukoze byose. Bayo. Ngo ntabwo ubona ukuntu papa yanutse. Umva bagiye kugukaranga. Hagarara. Ubundi kimwe nkawe. Ubu igihe nagiye ku kazi. Navuze ngo urashaka. Wavuga ngo umarirage. Udatozaga aba bana. Se mugabo mwiza none ibi ni ibiki. Mbo. Mama wakishajishije. Maze rero umere neza. Ntuncuraganye weho urakuzuza ubwenge. Ukuntu aje yambaye nk'umusireye. Bo. Mama wowe nari navuze ngo urashaje ngo arakugirira impuhwe. Ziba. Ntimumukopeze. Murukumva ntajye ukopeza nyoko. Ntabwo tumukopeza pa. Ugiye gukuramo iyi kanzu uyishire hariya uhita ukora iki inyuma. Diregi. Kwicarika. Gira. Pfukama. Se koko mama. Mama ugiye gupfukama. Nababwiye ngo ntihagire umuntu umukopeza. Cyane ngiye ngusubize ku ikosi. Oya papa oya nabiretse. Ku butaka. Mpfuke mu maso, reka mpfuke mu maso. Nshaka ngo ibintu by'imijebeko bibavemo. Mpfuke mu maso ntabwo nshaka kureba. Genda bireba. Bo. Hena nkuko henaga mu buriri. Mama hene. Mama hene. Si. Mwe mugiye. Mwe mugendo njyamba hamagara. Mugende. Ndagiye kubanza. Kamanze nkoreshe nyoko ikosi. Nshaka ngo buriya rero dore aba bana ndi kubahugura. Nkavuga inti barananiye nyine ngo baje mu gisirikare, ariko nshaka ngo babeho iteka bazi umwitozo. Ako si ibyo byari byo koko? Ngo cyangwa ganebera ugiye kurira kiriya giti ukibaragira iminota 2 mbona wanitse ubuzuti iriya hejuru, nako ugeze iriya hejuru ariyo uhagaze mu mashami. Urabishobora nturabishobora? Ngapfukama. Pfukama uri kureba ruguru. Mbo zamura icyo gikanzu. Hena pfukama. Iki gikanzu nshaka ngo ukizamure.